Nkuru baravuga ngo amagambo yakomeje gucicikanamo, bavuga ngo hari inzoka nini cyane zitwa anaconda mu mashyamba ya Amazon, ndetse nanone mu migezi ya Amazon, mu nzuzi zayo. Hanyuma ngo kandi yakomezaga kurya abantu. Nanone abantu batuye muri aya mashyamba baje bamwe kuzatangira kujya bashengerera izo nzoka, ni ukuzisenga. Bavuga ubunini bwazo ko zingana na 40 feet, sinzi ukuntu mu Kinyarwanda babivuga, 40 feet. Izo nzoka ngo nyuma yo kurya abantu zakoraga ibishoboka zikongera zikikusanya, zigashakisha abandi bantu bo kurya. Nuko agafilime gatangiye. Anaconda, izina ryayo Anaconda, Anaconda, uko wabishaka upfa kuba wumvisha iryo zina. Bavuga ko uruzi rwa mbere rurerura tujya tuvugira za Nyabarongo, Jennifer Lopez umucuranzikazi, aha tuba Ice Cube nawe ni umukinnyi, aha tuvugira za Nyabarongo, uruzi rurerure cyane ku isi kurusha gusumba izindi, urwa Amazon, ruboneka muri Brazil. Jon Voight yagukiniye agafilime kitwa Most Wanted. Owen Wilson yagukiniye agafilime kitwa I Spy. Danny Trejo wagukiniye agafilime kitwa Desperado. Danny Trejo mwenye sura yake. Barakwereka muri rwa ruzi bamaze kumva inkuru. Nyamara ibibazo bibaho igihe bamwe bicwa na bagenzi babo. Abantu batuye iki gice bo bicwaga n'inzoka. Filime nuko itangiye inakomeza. Barakwereka dutangira n'umwe mu Bahinde bo muri Amazon, mu mashyamba manini cyane ya Amazon, Verna Hari. Uwo mugabo yasaga n'uwatatswe. Barakwereka ibyacu bidatinze, wa mugabo wari mu mashyamba ya Amazon, ikibazo cyaje kuvuka, yaratabaje buri wamutabara. Ikintu cyaje, mwibuke neza ngo ni za nzoka nini cyane zabaga mu mashyamba ya Amazon. Inzoka ifite metero zigera kuri 40 aba ari inzoka. Umugabo wo kugira ngo aribwe yumva yahisemo kwirasa. Barakwereka tuvuye kuri uwo mugabo, Aljua Jungle Hotel, Brazil, deep in Amazon. Barakwereka none muri Aljua, mu ihoteli yitwa Aljua, hari abari bahaje, ni hamwe muri ya mashyamba ya Amazon. Sasa barakwereka hari uri ku bushakashatsi, Jennifer Lopez. Mu bushakashatsi bwe yakomeje kureba abantu asa n'aho atazi, Abahinde bo muri Amazon, mu mashyamba ya Brazil, muri Amerika y'Amajyepfo. Yakomeje kwiga ku byo yiga, kumbe hari uwaje arakomanga. Muri aka kanya jyewe natinze, cyari cyanindishije, nakomeje kugenda nshakisha niye twafatira. Nashakaga kumenya niba abantu koko twababonayo, hanyuma kandi tugakomeza kwiga kwacu. Barenda kwiga ku bantu bitwa ba Shirishama Indians. Uri umuhatari mu gushakisha kwawe, ndakwemera. Hari abantu babaho muri bo bishakishiriza kufite umwanda byagize. Ni akabazo gatoya nahuye nako mu nzira ngenda. Umukobwa mwiza Jennifer Lopez. Mikaela One nibwo bwato bagombaga gutwara. Umukobwa yabugezemo kare, ari kumwe n'undi musore, bari ku bushakashatsi bwabo. Mu gitondo butari bwacye, abandi bashakashatsi bari babinjiriye. Niwe mukobwa. Uyu munsi ni umunsi mwiza, icyo kibuka nacyo kigukina kandi ka filime kitwa Dangerous Ground. Yagarutse Ice Cube, ni n'umucuranzi ukomeye cyane muri Amerika. Uriteguye? Niko nkeka. Bagiye kujya mu mashyamba ya Amazoni. Ubushakashatsi ni ikintu cyiza, ikibi ni ugushakashaka ibyo utazi. Bagiye mu bushakashatsi, nta kindi kibajyanye, bashakaga gukora ubushakashatsi bwabo. Aba ni bamwe mu bahanga cyane bakora ubushakashatsi, bendaga kwiga ku Bahinde bitwa Bashyirishama. Basore mwese mwitegure, nizere ko buri wese yashyize ibintu bye mu bwato. Ubwato bugiye gutangira. Batangiye gukubitiriza inzira yabo. Abo uru ni uruzi, hari aho urugera rukaguka maze ukajya ngo ni inyanja murimo, Amazon River. Ni uruzi ruri mu ishyamba rinini cyane rya mbere ku isi nanone ryitwa Amazon Forest. Arimo aravuga ati: "Muri aka kanya turimo turagenda." Uyu niwe uvugavuga kuri televiziyo. Tumaze kugera mu nyanja hagati, nako mu ruzi hagati, turimo turashakisha icyabaye amayobera, ubwoko bw'abantu bitwa Abashirishama b'Abahinde mu mashyamba. Si amashyamba gusa, mu ruzi. Bavuga ko iryo shyamba ari ryo shyamba rya mbere rigira inzoka z'ubwoko butandukanye ku isi, iz'inkazi, izitari iz'inkazi. Ubwo ndavuga inzoka zigira ubumara bwinshi n'izigira bukeya. Bakiri mu nzira batangiye kumva umuntu arimo gutabaza ari mu biti. Hari akato ke gatoya gasa n'akakwamye. Ubwabo ni bwiza cyane kuko bufite n'amatara menshi cyane. Mata yigiraho gato, urimo uradukingiriza amatayo. Hari umuntu uri mu bwato buto, arashaka ubufasha, aje gufasha umuntu batazi. Simbukuze, akato ke kwakwamye. Ntabwo bamuzi, mwibuke mu gafilime kitwa Most Wanted, ariwe Generali Jon Voight. Baramutabaye: "Umeze neza?" "Meze neza kurushaho. Umva, abantu b'inanda bazi bamfashije gufasha ubwato bwanjye bwananiwe." Imvura yaragwaga nibwo bakimutabara. Tekereza gutabara umuntu mu mvura mu mashyamba ameze gutya, ni nko kujya muri Nyungwe ugasanga ikigabo cyakwamye, ukagitabara umuntu utazi. Hari agasaza hano kaza kwemera ikigabo, ntibanavuganye. Buracya mu gitondo bamutabaye, nimugoroba barararana. Wowe ntibamuzi n'abazi, nibwo bakimufashe. Turuka he? Nashatse kureba amazi ya nyayo, nkomeza gutembera, hanyuma nza guhura n'ibyago. Inama yambere ko bwaturuka. Ese waba uri umupadiri, urakora iki muri aya mashyamba? Wahamagariwe iki? Uri mu biki? Ni umushakashatsi, dushaka ahantu tugenda dufasha, tukagenda dufasha. Yise umupadiri muzi n'abazi gusara abapadiri. Urebe ukavuga uti: "Uyu muntu ni umupadiri." Burya kubitamo igifi, urabona imbaraga atari iza gipadiri. Mwebwe muri mu biki? Twaje gushakashaka bitwa abashirishama, abantu bakabuhariwe bakatarabonekana n'ababonye. Mu by'ukuri waturangira aho wababonye hakize ubuzima bwanjye, nabereka abashirishama niba mubashaka. Birasa nawe icyo twifuje kigiye gucamo. Ndizera neza niba mushaka kubereka abo Bahinde, ndaza kubabereka. Umugabo nibamuzi n'abazi bamubonye mu mazi. Mwibuke neza agafilime gatangira, hari umugabo twabonye yirasa. Barahagana he? Urenze hakuno imbere. Umugabo aracyabatwara, aracyabatwara, abatwara nibo batazi. Uyu mugabo ngo inarahazi. Mwibuke neza bamutoraguye koko. Kumbe menya muri iri shyamba Abahinde baho kuko barigeze gushengerereza inzoka, bigeze kuzisingiza igishushanyo, inzoka yamize umuntu. Abona ba Shirishama. Shirishama wo worships giant snakes, they worship giant snakes. Ngo basenga inzoka nini cyane. Ina hari inzoka nini cyane, genda bizi. Ndababwira, inzoka ziramira abantu ukumirwa. Yewe, mfata inzoka kugira ngo ndebe ko nabaho. Ni umufashi w'inzoka, ni umuntu worora inzoka. Urabizi, abantu borora inzoka babaho. Akorora inzoka, wazajya gushaka gukera urugendo ugiye kureba ubwoko bw'inzoka, akakwereka ukama amafaranga. Barasa n'abatakaye. Umugabo natangiye kubabwira, atangira kwicecekera, batangira no kubaca inyuma. Intara hazi ntibayazi. Umugabo akomeje kubajyana deep, icyo bita deep, indani mu ishyamba. Buringira burira, bwarongeye burira, filimi iracyakomeza. Ngabo Owen Wilson n'igikobwa cye barasohotse mu ishyamba. Dore wa musaza ubajyana aryama iryinyo rimwe rikanuye n'ijisho rimwe rikanuye mu ishyamba. Urareba ukuntu urukundo ari rubi. Rubabwira ko mujya kurya live mu mashyamba nijoro. Rubabajije se mu gihe tugiye kumungara mungara, kumva uko bagaragaza nijoro. Hari ikibareba, hari ikibareba. Uko tureba niko kibareba, kirareba, turareba, kirareba. Uretse bumvishe ugutuza. Batarajya kure, imbere yabo hari umuntu warashe. Icyo cyari iki? Simbizi. Kumbe ni rwa rusaza rwarabatabaye, rurasa ikintu cyabirukankanaga. Ibigoryi ngo byari bigiye muri love, bagiye muri love bareba, baranabakurikira. Yapimye isatura. Satura ni za ngurube z'ishyamba, ni mbi cyane, yakubonye irakurya ukumirwa. Ni satura. Dore iryinyo wowe ugacwa, riba ryarahingutse. Iri joro buri muntu wese aguremo mu bwato, kandi yapfe kugira umuntu usohoka mu bwato, niko nanjye mbikeka. Matayo, reka iki tukibage, gishobora kutumaza icyumweru. Abarya akabavu muritegure. Barongeye baratwara, bahuye n'umuntu batazi. Urwo ruzi ruratemba kandi rugira amazi yiruka, kandi nirwo rurerure. Ubwato bwarahagaze, baraka bagiye kumanuka barebere icyafashe ubwato, cyakuriye umugozi wa wundi uri inanga, izi nanga zihagarika ubwato. Uyu yinjiye mu mazi atazi, inzoka no mu mazi genderamo, nicyo kibi cyazo. Ntabwo wayicekera ku mazi, yakubonye hejuru ku butaka ntiwayihacikira. Hari ikintu cyamwinjiye mu kanwa, maze atangira kurwana n'amazi. By'amashyamba biba ari iby'amashyamba, kandi birukanse bajya kumutabara. Sinzi katurore, baramuzanye karameze nabi mu bwato. Iby'amashyamba aba ari iby'ishyamba, iby'amazi aba ari iby'amazi. Fungura umunwa we uvamo. Dore ikintu cyamwinjiye mu kanwa kimeze nk'inyenzi kikigira ubumara. Uyu mugabo yarabyumvishe, maze kuko ari umuntu w'amashyamba yamenyereye iby'amashyamba, afata bika yivanamo ka kandi k'imbere kandika ikintu gifite ubumara cyari kimaze kumutera ubumara ku buryo bwose bushoboka. Barebye ko batabara katurori. Ndakeka muri aka kanya tugomba gufata inzira tukerekeza, tugomba gukora ibishoboka, dufite igihe gitoya, tugomba no gusubira aho twavuye. Uko bapanguye niwe mugabo, umusore wasaga nawe wabayoboye wamaze kugira ibyago. Turerekera hakuno, turaba tugeze ku Bahinde, murarangiza gufata inkuru y'Abahinde. Dukore vuba, kandi nanone tugomba kwerekeza uwo musore mugenzi wanyu kwa muganga. Munyizere, tugomba no kubirangiza. Abasaga n'abatemera ikigabo, birasa naho nta kundi guhitamo, bagomba kwemera ikigabo kikabayobora, kuko nta guhitamo bafite. Umusore wabayoboraga wamaze kugira ibibazo, nawe ntabwo ahazi cyane, usibye ko yari yarasomye ibitabo byaho. Ni ukuvuga amahirwe bayafatiriye kuri uyu mugabo natababeshya. Mu mashyamba, ikibi cy'ishyamba niyo uririmo ku manywa ugira ubwoba, wajya muri mu ntambara. Ishyamba ni ishyamba. Kugira aho yari yabayoboye, basanze hari ikiraro gihari kimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza, nawe ugihitaho. Hari icyo twakora? Ufite na za dynamite muri wowe? Ikiraro bakigezeho, ikibazi ntibakizi, ntibazi uwacyashyize, ntibazi ni bande bakigendagaho. Bagiye kugituritsa, bari kumwe no kumba ni hamwe hari bwa buhinde bwazashyira ishyama, bwashyira ishyama byararukuruye urugoryi. Barongeye bafata akato, kibaha amahirwe yo kubaho, berekera ku bwato bavuye mu kato. Esanse bari bafite mu bwato maze iragenda irameneka. Twa tuyokayoka, inzoka ziri muri iri shyamba, bavuga ko inzoka z'ubwoko bwinshi butandukanye zibera muri Amazon. Esanse bafite ni nke cyane. Ho! Amazon forest, Amazon river. Mu nzira yabo bagenda, bageze ahantu hasaga n'ahari itongo higeze guturwa, ndetse huzuye amabunda. Mwibuke neza filime itangira, umugabo ahantu yigirasiye, ikintu kimwirukankaho ni iby'isi. Hari ikireba ubwato bwabo kibucuritse, cyarangiza kikabareba kibacuritse, nabo binjira amazi araka. Jon Voight, mwibuke muri Most Wanted, araka. Kumbe dore wa mugabo n'umwe muribuka filime itangira, uyu mugabo we na Matayo ndetse na wa mugabo filime itangira wirashe ari ku ifoto bateruye ikiyoka kinini cyane. Yafashe ako kantu hatagira n'ukabona, arangije arakazinga. Ahantu arahazi, baharereye inzoka, ni ababyeyi nabo bararera. Uyu mugabo ni umubyeyi, simvuze ngo yabyaye inzoka gusa, yarareze inzoka. Ni ukuvuga afata umwana wese nk'uwawe. Bafashe inzoka y'icyana, nacyo cyari icyana nk'ibindi byana, nawe afarira icyana nk'inkware. Subwana Watara, uhita uhindura idini. Uyu musore ni umugaturika gusa, kubona avuze Subwana Watara biba byakomeye. Bafashe ibyo bavaje, bavayo. Matayo, Matayo, ngwino tugende. Ndaje, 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 ndaje. Matayo uko yakamanutse kubera ikimureba mu mazi. Matayo, Matayo, inzoka yaraje esansi na esansi iriyo. Matayo ari Matayo, kumva arapfuye. Ho! Uyu mugabo arabizi neza, ni inzoka zorowe. Yafashe ikiyuburo cy'inzoka arabanagira. Anaconda skin ni uruhu rwa anaconda. Hari inzoka zingana zityo bunini we, akeka ni jye wiyuburiye, maze ndimo ndabereka ikiyubururo cyanjye. Zirarya zamugeza icyakura. Inzoka ntabwo zirya abantu. Anaconda ni inzoka nini cyane zirya kandi zimeze nk'imashini. Matayo zamura ari mu mazi muri aka kanya, nawe apfa kumubona, zirimo ziramujyana mu mazi. Yaba abonye ko batangiye gushwana. Mwibuke we icyo ashaka ni ukwikorera amafaranga, ngo ari nacyo cyatumye abazana. Arimo arababwira ngo nibakore amafaranga, ngo nibatekereze ku nzoka ingana gutyo uyijyanye mu mujyi nka Kigali, ukajya kwereka abaturage, bakajya baza aho wayubakiye, ati: "Nimuze mwirebere inzoka ifite metero 40." Iki kigoryi cyabonye umuntu cyashoka akemera ko bakora inote. Niyemera ko bafatanya gufata iyo nzoka, bazabona ku note. Cyamushyize ku ruhande, bapimye Kamuhire, kabaye akanyamyaku. Kamuhire hasi koze ibiki? Ndakoresha aka gakenda gufata anaconda. Baramuseka ngo aka gakende aragakoresha anaconda, zikunda kurya ku buryo ibonye ako gakende yaza kukarya. Uyu nawe agahita yicakira. Icyabazanye ntabwo bakigezeho, icyabazanye kwari ukureba Abahinde, icyabazanye ntibashyira ishama. Mugenzi wabo umwe yihindutse kare, si ku boro yumvishe inzoka, batangira kuyishakisha. Uyu arabacunze n'imbunda, uhaguruka arabashaka kudutesha iboro. Amaboro atuma abantu bapfa, niyo mpamvu abantu bitwa ba Kamari, abandi bakitwa ba Munyakazi. Uyu nawe yabonye akazi, uriya nawe arimo arashaka imari mu mazi. Nibo bantu wumva ngo uriya yitwa Kamari. Ho! Inzoka mu mazi, umutego waje gufata inzoka iraha metero 40. Inzoka iraha mu kanya gato iba yarangije kare kukumiraza. Inzoka iraha, izo barazisenga. Hari n'abandi Banyarwanda ngo bita Abarungi, nabo barazisenga. Ntihazagira Umurungi untera, kuko njye nsenga cyane Yesu, duhora turahorana. Mujyanye aba bose abari kumwe nawe bose bakanuye. Izo barazisenga. Hari n'abandi Banyarwanda ngo bita Abarungi, nabo barazisenga. Bamwivita akamwitaka, kirimo kirajugunyamo ibi, arashaka ngo inzoka igende imukorere ku dufaranga. Anaconda wa wundi yamumize, dore ukuntu yirambye mu nda, wowe gacwo arirambye. Ho! Ziraha bavuga Nyungwe, ngo Nyungwe irimo ni ishyamba ry'inzitane ririmo inyamaswa z'amayobera. Jya muri Amazon. Ho! Maze batangira gupanga imitwe. Uyu mugabo bamubona bati afite imbunda, nta mbunda bafite, arabakontorora, ntibamukontorora. Barabatwaye, afite ubwato, ntabwo bafite, bwari ubwabo, yabubohoje. Batangiye kumutega ubunyobwa. Igikobwa kijyayo cyakaranze wambira ikigoryi. Abaje bashyitsi batangiye kugabanyuka kubera inzoka, kubera iri shyamba. Wabazanye n'uyu baramupimye maze baramuhambira. Ubwato bagomba kubihindura katurori. Oscar, ibyo ngo ibibazo by'iduniya biragenda bikavukira abantu gusa. Ubundi baravuga ngo iyo uri umusore uragenda wowe ukihigira ibibazo, kuko uva nkaho ukajya Nyandugwe banegeye guhiga igikobwa tu, ukagenda maze ukajya kuraruza inyamaswa y'inkazi. Ubu uri umusore ugiye kubihiga gusa. Nanone iyo uri umusaza uba wiyicariye aho ngaho se ngo iby'iduniya bivuyeho, ntukigenda, agatebe kagahanuka ukikubita hasi, uhita upfa. Abasaza bapfa ubusa, bapfa ubusa, cyangwa ukavunika akaguru. Kandi umusaza wavunitse, kugira ngo azongere gusubirana, my friend, sa kindi bibyaye ikindi. Hau! Abasore bishakira ibibazo. Abaho bahagurutse ngo bagiye mu ishyamba rya Amazoni, ngo bagiye mu iriba rya Amazoni, mu mugezi wa Amazoni, ngo bagiye guhiga ngo abahinde ngo bashira ishama. Babonye inzoka ahubwo zinshirishamo. Hau! Ikigabo kiri hano. Aba baziga mu bwato basize hari ubarindiye. Ikigabo agomba kwibohoza kuko araboshye, ari mu mazi. Waba umwe yihindutse kare sikuboro yumvishe inzoka, batangira kuyishakisha. Uyu arabacunze n'imbunda, uhaguruka araba ashaka kudutesha iboro. Amaboro atuma abantu bapfa, niyo mpamvu abantu bitwa ba Kamari, abandi bakitwa ba Munyakazi. Uyu nawe yabonye akazi, uriya nawe arimo arashaka imari mu mazi. Ngo ibibazo by'iduniya biragenda bikavukira abantu gusa. Ubundi baravuga ngo iyo uri umusore uragenda wowe ukihigira ibibazo, kuko uva nkaho ukajya Nyandugwe banegeye guhiga igikobwa tu, ukagenda maze ukajya kuraruza inyamaswa y'inkazi. Ubu uri umusore ugiye kubihiga gusa. Nanone iyo uri umusaza uba wiyicariye aho ngaho se ngo iby'iduniya bivuyeho, ntukigenda, agatebe kagahanuka ukikubita hasi, uhita upfa. Abasaza bapfa ubusa, bapfa ubusa, cyangwa ukavunika akaguru. Kandi umusaza wavunitse, kugira ngo azongere gusubirana, my friend, sa kindi bibyaye ikindi. Hau! Abasore bishakira ibibazo. Abaho bahagurutse ngo bagiye mu ishyamba rya Amazoni, ngo bagiye mu iriba rya Amazoni, mu mugezi wa Amazoni, ngo bagiye guhiga ngo abahinde ngo bashira ishama. Babonye inzoka ahubwo zinshirishamo. Hau! Reka dusuzume turebe. Urabona ukuntu abasore biyigira ibyago, bageze ku kindi kizu. Let's check it out, ngo reka dusuzume turebe. Hau! Hari ugusuzuma ukabona usuzumwe. Hari ibiraro byaguye mu mazi, ngibyo barabikandagiye. Ibibazi ntibabizi, hari imbunda zaravunaguritse, hari intorezo bazita udushoka, ntitubazi, ntibatuzi udushoka. Turisinzi katurore filime. Uhumbya niwe uhomba, nanjye ndareba simpubi. Hau! Rwa rusaza rwarabadunze, ntabwo rwapfuye. Igihe cyo gukanguka, time to wake up. Ntabwo irafata parikingi, amanutse nk'indege irangije ya parika. Ori inzoka. Ibifupa mu bifuka, itaka mu itaka. Roho Mutagatifu, padiri mwana, murabeho namwe. Arasamye igiye kubarya, ikigabo kiraza kirayiroba, n'ababandi kirabarwana. Cyaraje kijya kuyirasa, kumba aho cyayihambiriye inzoka ifite imbaraga. Kigiye kuyirasa maze abo yendaga kurya bavaho, ireba cya kigabo ko yakizinguye maze irakirukankana. Dore ikigabo mwenyewe ababonera, nawe ndakujyana sha, ntacyo urengeje abandi. Waba umugabo n'inzoka yarata cyangwa kurekura. Zira barimo gutaha. Icyabazanye yarebye imbere neza. Dore babahinde baje gushaka mu mashyamba, nyuma na nyuma babagezeho, bafashe bwa bwato barataha. Kubona bashyira ishyama y'abana n'abafotoye hari inkuru yo kujya kuvugwa iyo bahuye nacyo mu ishyamba. Filime nayo nuko igenze, yitwaga Anaconda. Uzacikwe kabiri yayo, izindi nyinshi cyane ziyerekeyeho. Turabakunda cyane. One Video Library, kopi nagukuraho, ntabwo bitemewe. Yari yanga, ndabakunda cyane cyane ye.